the minister who's also currently in Parliament at the moment. What are your thoughts on Starlink? Do you support it coming to South Africa? Well, Starlink, as you know, is a subsidiary of Space. Yes, ni The Quick Times News nk'ibisanzwe nta kindi usabwa uretse kureba hasi handitse subscribe ugakandaho hanyuma tugakomeza kubana gatanu kuri gatanu muri aya makuru. Ni Ramaphosa rero Ramaphosa perezida wa Afrika y'Epfo ubwo yavaga mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yari yagiye kuganira na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Trump aho baganiriye ku bibazo byinshi bitandukanye. Aha rero yarageze muri Afrika y'Epfo ubwo yaravuyeyo nibwo yahuye n'abanyamakuru bari bamutegereje mu binyamakuru bitandukanye, aho umwe muri bo yamubajije ati ni iki utekereza kuri Starlink, urashyigikiye ko iza muri Afrika y'Epfo? Ni byiza. Starlink nk'uko mubizi ni ishami rya SpaceX, isosiyete ya Elon Musk itegura iyi satelite ntoya kugira ngo izamure umusaruro cyane cyane mu rugero cyangwa se mu cyaro ndetse no mu bice bigerwaho byoroshye na sosiyete yawe ya telefone ngendanwa. Ni igisubizo cyatanzwe na Cyril Ramaphosa ubwo yarabajijwe ku kibazo cya Starlink itavugwa rumwe mu iki gihugu cya Afrika y'Epfo. Ngiyo yakomeje agira ati ngiyo rero urugero rw'ubucuruzi yashyizeho. Ubu rero ahantu henshi bizera ko twagiye i Washington kuganira ku bijyanye na Starlink. Ntabwo ari byo rero. Ikibazo cya Starlink nikigeze kiza no mu biganiro twagiranye muri White House na perezida wa Leta Zunze Ubumwe Trump. Nubwo rero Elon Musk yarahari mu rwego rw'intumwa za Amerika, ntabwo rero byaganiriweho. Inzira rero yo kugira satelite nkeya itanga wifi na internet irazwi muri Afrika y'Epfo. Twanyuze muri ibyo. Hariho rero andi masosiyete atari make, amasosiyete y'Ubushinwa, amasosiyete y'Uburayi, amasosiyete yo mu Burusiya n'andi menshi, hamwe n'amasosiyete yaho ashishikajwe no kwinjiza muri uwo mwanya. N'abantu rero bakunda kwihanda kuri sosiyete imwe gusa. Aha yavugaga iyi sosiyete Elon Musk Starlink itavugaho rumwe mu gihugu cya Afrika y'Epfo. Ahongera avuga ko kandi nyamara dufite ibigo byinshi byifuza kwinjira muri uyu mwanya. Ibidukikije rero kugira ngo biteze imbere cyangwa bishoze ishoramari kuba muri uwo mwanya, ibyo rwose bigomba gukorwa neza. Rero kuri gushoboza inzira rero minisitiri yashyize ahagaragara inzira igiye gutanga ibitekerezo byinshi ku baturage, abafatanyabikorwa batandukanye harimo n'abagize uruhare muri uyu murenge. Ibyo rero ubwabyo bigiye kwerekana inzira ya demokarasi nyayo mu gihugu cyacu. Mu gihe rero ikintu gishya, ikintu cy'ibanze cyangwa cyifuzwa kigomba guhangayikishwa cyangwa gushyirwa mu bikorwa cyangwa gutangizwa, bigomba gushyigikirwa n'ibiganiro byinshi n'abakinnyi babigizemo uruhare ndetse n'abantu basanzwe. Ibi rero nibyo byiza mu gihe cyacu. Nta muntu n'umwe uhagarara ku murongo uwo ari wo wose ati ngiye gukora ibi. Ntabwo ari igihugu cy'ubwami cyangwa se igihugu cy'umunyagitugu aho akora icyo ashaka cyose. Demokarasi yacu itegeka ko igomba kuba ku bushake bw'abaturage kugira ngo kubigiramo uruhare rw'abaturage no mu byifuzo byabo. Ibyo rero nibyo bwose bigiye gukurikiraho. Rero inzira rero minisitiri yashyizeho ahagaragara ni inzira igiye gutanga ibitekerezo byinshi ku baturage, ku bafatanyabikorwa batandukanye, harimo n'abagize uruhare muri uyu murenge. Nuko yakomeje abivuga, yakomeje avuga ko ibyo ngibyo ubwabyo bigiye kwerekana inzira ya demokarasi nyayo mu gihugu cya Afrika y'Epfo. Avuga ndetse ko ari ikintu gishya, ari ikintu cy'ibanze cyangwa cyifuzwa, kigomba gushyigikirwa n'abaturage ndetse n'ibiganiro byinshi mu bagize uruhare ndetse n'abantu basanzwe muri ibyo ngibyo. Ibi rero nibyo byiza mu gihugu cyacu. Nta muntu n'umwe uhagarara mu murongo uwo ari wo wose
byose. Akomera agira ati ngiye gukora ibi, ntabwo ari igihugu cy'ubwami cyangwa ikindi gihugu cy'umunyagitugu aho cyakora ibyo gishaka. Demokarasi rero yakomeje avuga ko iyo ari demokarasi ishingiye cyangwa se itegeko igomba kuba ku bushake bw'abaturage ndetse bakabigiramo uruhare mu byifuzo byabo ibyo ari byo byose. Ibyo rero aha ngaha hari abafasha yasobanuraga ko ari byo bagiye kwigaho cyane ndetse no kubishyira mu bikorwa. Ni The Quick Times News rero nk'ibisanzwe nta kindi usabwa uretse kureba hasi subscribe ugakandaho hanyuma tugakomeza kubana gatanu kuri gatanu muri aya makuru. Nibwo ndibuze kubarekeramo rero n'ubundi iyi nkuru bumva ururimi rw'icyongereza aho bakabasha kuyisobanurira gatanu kuri gatanu. The minister who's also currently in Parliament at the moment, what are your thoughts on Starlink? Do you support it coming to South Africa? Well, Starlink, as you know, is a subsidiary of SpaceX, Elon Musk's company, who is developing this low-orbit satellites to enhance connectivity, particularly in rural areas and in areas that are not easily accessible by your mobile telephone companies. So that is the business model that he has put up. Now, many people believe that we went to Washington to discuss Starlink. That is not so. The issue of Starlink never even came up in the discussions that we had in the White House with President Trump, notwithstanding the fact that Elon Musk was there as part of the US delegation. So it wasn't discussed. The process of having low orbit satellites providing Wi-Fi and internet connectivity is known in South Africa. We've been through that. And there are quite a number of other companies, Chinese companies, European companies, and Russian companies, and many others, and local companies who are interested in getting into that space. So people tend to focus on one company only, and yet we've got a plethora of companies that would want to get into this space. So the environment to enhance or enable investment to happen in that space is precisely what needs to be properly crafted, properly permitted to enable that to happen. So the process that the minister has unleashed is a process that is going to elicit a lot of comment from the public, from various key stakeholders, including current role players in the sector. So that in itself is going to exhibit the true democratic process in our country, that when something new, something that is topical or even desirable has to be flighted or implemented or initiated, it's got to be supported by a lot of discussion, by role players, even by ordinary people. So this is what is good about our country. Nobody ever stands on any platform and says, I'm going to do this. This is not an emperor's land or a dictator's land where you do whatever you like. Our democracy dictates that it has to be by the will of the people, by the involvement of the people, and by their wishes. So that's precisely what is going to ensue with this.